mata turi turi mu mesite yungoba uwo witaga kwari nshuti yawe ubu ni uri kugure mu njira uri yizewe bene data turi turi mu mesite yungoba uwo witaga kwari nshuti yawe ubu ni uri kugure mu njira Yeah.
y'Imana ya wiringira uwiteka gusa niwe mutabazi umutabazi bose abanguye kenyera amenyo umugenzi abo ngabo ntibagutira ubwoba ahubwo pfuka musenga Imana izadutabarira mu maso yabo Oh.